Twongeye kubasuhuza muri uyu mwanya. Tugiye kujyana ikiganiro kigufi gifite insanganyamatsiko igira iti: "Umuco wo kubaka urugo neza rugakomera." Twakwibaza ngo Umunyarwanda kera yubakaga agamije iki? Ubundi mu gitekerezo cya buri Munyarwanda, kubaka si ukugira inzu cyangwa urugo rw'imiyenzi. Kubaka ni ukumenya neza uwo mwashakanye, ni uguhuza inama, imvugo n'ibikorwa, ni ukubahana, ni ugufatanya muri rusange muri byose, ni ukugororokerana, umwe akirinda kubangamira undi. Nimba uri umugore, ukirinda icyabangamira umugabo wawe. Nimba uri umugore, nawe ukirinda icyabangamira umugabo wawe, ndetse n'umugabo nawe akirinda icyabangamira umugore we. Ni ukubaka, mbese muri rusange ni ugushyira mu gaciro, ni ugutunganya imirimo y'urugo. Buri wese akamenya ko agomba gutunganya imirimo yo mu rugo, ndetse abantu bakagira n'umubano mwiza w'urwo rugo rwabo ndetse n'abarugenda. Umunyarwanda ubundi yubakaga agamije amahirwe yo kubyara no gutunga. Ibyo bigaragazwa n'imvugo zakoreshwaga bagira igihe bajyaga nko kuraguriza umugeni, mbese bakibaza ngo uyu akajya kubaza ati: "Uyu mugeni ngiye gusaba azampira? Nzamubyaraho abagabo n'abageni? Nzamuterekeraho imfizi y'inka n'iy'isuka?" Imwe mu mico ya kera, yaba myiza n'imibi, yagiye isimburwa n'imico mishya y'amajyambere. Ibyiza byari bikwiye kugumaho, ngewe uko mbibona, ibyiza bya kera byagombye kugumaho, ibibi bigasimburwa, ndetse imico mibi igasimburwa n'imyiza. Niyo ntekerezo yo kubaka y'Abanyarwanda n'ishingiro yo gushyingirwa uko Imana yabigennye mu irema rya muntu. Bikwiye rero gushyigikirwa na buri wese. Kwitondera ibyo gusaba ndetse no gutinya guhemuka nabyo ni umuco mwiza udakwiye kuvaho. Gushishoza, ukitonda, ugahitamo, mbese twavuga kurambagiza, nibyo umuntu yavuga mu magambo make. Kurambagiza ni imwe mu miti yo gutsinda sinamenye. Hari igihe usanga umuntu arimo kuvuga ngo: "Iyo nza kubimenya", ngo ntibyari kugenda gutya, ibintu nk'ibyo. Kuba inkwano atari ikiguzi ni ikintu cyiza rwose gikwiye kwemerwa n'ubu. None se ikiri imbere ni iki? Ni abana bashaka kubaka, ni urukundo bafitanye, cyangwa ni inkwano? Inyungu z'ababyeyi se, cyangwa ni amahirwe y'abana babo? Bimariye iki ababyeyi kwakira inkwano nyinshi ariko umukobwa wabo ntaremye amazu? Cyangwa ni inyungu z'ababyeyi se, cyangwa ni amahirwe y'abana babo? None se bimariye iki ababyeyi kwakira inkwano nyinshi ariko umukobwa wabo ntaramye amazu? Murakoze cyane, ubwo tuzakomeza ubutaha. Ikiganiro cyacu kigarukiye hano. Sawa sawa, turi kumwe. Gusa nabibutsa gukora subscribe, share, ndetse mukaduha na commentaire, mukaduha comment, mukatugezaho uko mwabibonye, ndetse mukatugira n'inama ukuntu ubutaha twabikora neza n'uko twabikosora. Ciao ciao, turi kumwe. Mwari kumwe na Harerimana Isaac. Tukaba dukora kuri YouTube channel yitwa Teacher Isaac Harerimana TV. Ciao ciao.